umunsi wanzirizo wa nyuma Tour du Rwanda ku ntara y'ibirometero 86 rwari rw'urugendo rugufi muri Tour du Rwanda y'uno mwaka. Areruya Joseph yari agifite umusazi wo kuzamuka imbere ye kugira ngo yizeze imbaga y'abanyarwanda kuzaririmba Rwanda nziza ku munsi wejo ubwo Tour du Rwanda izabihumuje. Amasegonda gusa 38 niyo yari hagati na mugenzi w'umukurikira Eyob Metkel. Byumvikane ko ibintu byari bigikomeye, agace kari gahanzwe amaso na gace ko kuzamuka kwa mutwe hari agasozi kagamburuza benshi, bisaba kuba warahitoje unameze neza kandi mu mubiri wawe mbere yo kugera kwa mutwe. Bosco yari agihagaze neza mu kuzamuka, gusa Mebratombe ukomoka mu gihugu cya Eritrea yaje kumuhigika ubwo bageraga kwa mutwe Lomir do Mutwe cyangwa The Wall of Kigali nkuko bahita mu ndimi z'amahanga. Urukuta rwo kwa mutwe rwagamburuje benshi imbere, ariko hari abakinnyi babiri wari wambaye umwambaro w'umuhondo Joseph Areruya na mugenzi we Eyob Metkel wari umuyoboye, nabo bageze inyamirambo baje imbere y'abandi bose. Agace Kayonza-Kigali kari gafite intera ya kilometero 86, kakaba agace ka gatandatu ka Tour du Rwanda kari gafite impuzandengo y'umuvuduko wa kilometero 46 na metero 392 ku isaha, kegukanwe n'umunyereteri ya Eyob Metkel wakoresheje isaha imwe 58:58 n'amasegonda 55 yegukanye aka gace asize Areruya amasegonda 3. Kari agace ka kabiri yari yegukanye nyuma ya Musanze Bugesera. Kari agace kandi ka gatanu muri rusange muri Tour du Rwanda yose kuva yatangira kuyikinamo 2013 uyu yaciwe umuhigo wo kuba umukinnyi umaze kwegukana uduce twinshi muri Tour du Rwanda. Eyob wari ugisigwa amasegonda 35 na Areruya Joseph ku rutonde rusange. Ati ndumva nishimye, u Rwanda ni nkaho rumaze kuba nko mu rugo iwacu, ni isiganwa nkunda maze igihe ngaragaramo ndishimye. Oya, ntatandukanye buri mwaka Tour du Rwanda ihora ikomeye, ikipe yanjye nayo iramfasha kuko ikomeye. Twegukanye uduce twinshi muri Tour du Rwanda y'umwaka, dufite n'umwambaro w'umuhondo, ni byiza. Abafana ba Areruya bari benshi kuri stade Nyamirambo aho bashoreje, bagiraga bati Areruya Imana ishimwe. Nyuma yuko yaramaze kurangiza neza kuri uyu munsi, yahise amara impungenge abafana be n'abanyarwanda bose muri rusange kuje bagomba kuza bagoroye imihogo yabo biteguye kuririmba Rwanda nziza. Nawe natekereza gashaka kuyintwara, niyo mpamvu nagombaga kumureka kagende. Gusa ku munsi wejo icyo nakizeza we n'abanyarwanda nuko nzi yuko tuzarara turimbye Rwanda nziza. Ntawe wigeze anyataka gusa yakoresheje imbaraga ze kugira ngo wenda niba nkuraho cyangwa abandi bakureho simbizi, gusa we ntawe wigeze yataka. Ni byiza mu byiza ukwigarira inyongwa, niko abanyarwanda nabo kuri Koje Bank bakomeje kwizigamira banyuze muri konti ya Iteza Imbere. Iya Muremyi Antoine ashinzwe ubucuruzi muri iyi banki yuzuye ubwema n'urugwiro yemeza ko Tour du Rwanda yabaye umwanya mwiza wo kwegera abanyarwanda bakabasha kwizigamira ari benshi. Ni ukuvuga ngo kugeza kuri uyu munota twabanye abantu benshi benshi bazi ko amakonti afungurwa ku yandi mabanki wasangaga babaca amafaranga buri kwezi. Konti turi kuyifunguriza ubuntu, kandi nanone konti ikaba nta mafaranga baguca buri kwezi. Ni ukuvuga ngo ntagashya abanyarwanda babonye muri Tour du Rwanda. Ahantu byagenze neza kushane ntawe nakubese habayihuye kugeza ubu ngo natwe twabonye umubare mwinshi, ariko n'ahandi hose byagenze neza kurushaho kuko wabonaga abanyarwanda babyitabira bashaka gufunguza konti. Ni konti iri gufunguzwa ku bagenti bakoje banki aho bari hose mu gihugu. Ni ukuvuga ngo dufite abagenti barenga 300. Mu minsi itandatu ishize abanyarwanda batuye ku mumbe w'ibyishimo baturirwaho n'isiganwa rya Tour du Rwanda, banagize n'umwanya wo kwishimana n'inshuti zabo yewe n'abagize imiryango yabo bisomera ku binyobwa bya Skol. Nkuko bene urugo Kayihura Emilienne abitangaza ngo Skol yegereye abakiriya babo ku isonga, ibinyobwa byabo byahoretswe na benshi ni Skol Malt mu mujyi wa Kigali na Skol gatanu mu ntara. Kuri Tour du Rwanda y'uyu mwaka yagenze neza cyane kurusha imyaka yatambutse. Twanakoreze ibikorwa bitandukanye byo gushimisha abakiriya bacu bigenda neza, kandi twaranacuruje. Twagiye tugenda twamamaza iryo cupa rishyashya rya Skol Malt santilitiro 50. Ubu mu gihugu cyose bimaze kugeramo kumenyekana ko ahantu hose hari Skol, yaba ari boutique cyangwa amabare yaba afite amaproduit ya Skol, hari icupa rishyashya rya Skol santilitiro 50. Areruya Joseph mbere y'umunsi wa nyuma wa Tour du Rwanda kuri iki cyumweru akomeje kuba inkubito y'amakombe. Uyu witwa Kimasa amaze guhamya koko ko ari ikimasa cy'ubukombe, amaze gukoresha amasegonda 17 23 n'amasegonda 9 mu nzira yose banyuzemo. Mukomeze mu bisanyo muri Koje Banke nimwicwa n'icyaka kandi ntimurenge kuri Skol. Niba uri umufana wa Areruya Joseph ukomeze kandi unafata iry'iburyo witegure kugorora umuhogo ku munsi w'ejo uririmba Rwanda nziza nk'uko yabikwijeje.